ntabwo nari niteze amafaranga ku nshuro ya mbere n'iya kabiri, ariko iya gatatu n'iya kane n'iya gatanu washakaga icya kane hazaba harimo imodoka, harimo n'abaterankunga bafata. Umukobwa nibura tumuhembe imodoka cyangwa tumuhembe inzu, ako kantu kabike ugaka tukabike uzakanyumvishe mu myaka 5. Yego arya ukoresheje imvura z'abahanzi. Aya Janvier niryo rushanwa navuga ngo yari challenge ikomeye cyane, ntabwo ryari ryoroshye. Ni ukuvuga ngo imvune ya mbere ni uko utabaguze igikorwa uzakora ejo bundi nimba kizakunda. Warateguraga niba twaritangiye bemeye yuko ibikorwa by'umuco bitangira gukora, uriya marushanwa y'ubwiza aba mu bikorwa by'umuco, bumva barabyemeje tubashaka kubikora bubahiriza amabwiriza ya NEF. Call of application tuba tuyishyizeho dutegeka ko irushanwa rimara amezi 2 maximum. Bariyandikishije dutoye 11 bagomba kwinjira mu irushanwa muri vote, baratangajwe bahise bafunga. Sorry gukoresha iyo terima, ariko mu myaka 5 uvuga ngo nimba irushanwa ry'ubwiza rigamije kumenyekanisha igihugu, akaba rigamije gukuraho izo mbibi hagati y'ibihugu, rikaba rigamije guteza imbere ubukerarugendo, yega ko mu myaka 5 icyambere tuzaba dufite umukobwa watwaye ikamba. Ibyo byo rwose byanze bikunze watwaye ikamba mpuzamahanga muri Parande. Ikindi ni kuryongera imbaraga ku buryo kiba cya gikorwa gikura n'ubukerarugendo mu Rwanda. Yes, twishimiye rero kwakira mu kiganiro Alphonse Nsengiyumva, n'umuyobozi wa Miss Supranational Rwanda. Maze imyaka 2 ibera mu Rwanda, twabonye abakobwa 2 bamaze kwegukana ino rushanwa. Mu gihe rero amaze ategura ino rushanwa tuyoganira byinshi, tumenye ese mu by'ukuri Miss Supranational ni iki, ni rushanwa rishingira kuki, rivuga kuki, umukobwa userukira igihugu we bigenda bite? Alphonse, tubaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane Janvier. Meze neza? Ya, numva umunaniro umaze kugabanuka. Yes. Yego. Alphonse, mu gihe tumaze twebwe tubara ko imyaka 2 ko n'inshuro 2 rimaze irushanwa ritambuka. Alphonse ni izina yakunze kuvuga cyane mu itangazamakuru, ariko ari benshi baza se Alphonse ni muntu ki wihishe inyuma y'irushanwa. Icyo kibazo nanjye kirangora. Impamvu navuga ko kingora, nshobora kudefininga Alphonse ni muntu ki bitewe na domaine ndimo. Yabwo nimba turimo tuvuga kuri Miss Supranational, Alphonse ni umuyobozi wa Supra Family Rwanda Limited, ari nayo itegura irushanwa rya Miss Supranational. Ubutuwe urumva nicyo nkora, ni igikorwa ngarukamwaka, irimo igenda yaguga n'ibindi bikorwa birimo Supra Voice mwabonye, ariko no mu bundi buzima busanzwe ndi n'umunyamakuru wa TV na Radio 1 muri statiki cya business cy'ubukungu. Numva ari ibyo bintu nkora, nkaba ndi umupapa ufite umwana n'umugore. Siko ntibihagije rero n'umushoramari. Uzayobora Supra Family Rwanda umushoromari. Sorry ya, numva ari ibyo ngibyo by'umwihariko navuga ubu ngubu. Umunyamakuru utegura amarushanwa atandukanye, atanga akazi, akagira abo tubona, ariko se ubwana bwawe waranzwe n'iki? Aho ngaho ko numva hari igihe bishobora kugorana. Wenda mu bwana bwanjye nta bintu byinshi cyane, umwana w'umunyeshuri nk'ibindi, abakundaga imibare cyane na physique. Amashuri abanza nayize muri Nyaruguru, buriya umwana w'ikibeho, ariya mabonekerwa bajyaga batubwira ngo nituramuka dusakuje ariko amabonekerwa baturaye tubaga inkingi, nuvuga ngo twajyaga tuhanyura turi abana batambuka. Buriya ni iwacu, niho nize amashuri abanza. Ayisumbuye nayize muri Petit Seminaire ko Karubanda, nanabaye n'umukinnyi wayo. Ubwo ngubwo naruvugiye mu bwana, ubugiye muri byinshi cyane. Nawe mukinnyi wa volleyball wa Petit Seminaire, niva mu muri kaminuza y'u Butare, nza kwiga ibijyanye na telecommunication cyangwa electronics and communication engineering, ariko ndi n'umukinnyi wa kaminuza wa volleyball, nyibera capitaine kaminuza mu kipe y'igihugu. So urumva ubwiye inyuma, niyo mpamvu nashatse guhera hino cyane. Yagiye hari inyuma cyane uhasanga indi kariyeri y'umusportif. Yes, n'umusportif gutwara ibihembo. Yes, nkeka ko kuva niga nko mu wa 3 ku banyeshuri babaye Butare za groupe scolaire za Kristo wa Saint Joseph Nyanza,
bari batuzi cyane nka Petit Seminaire nta gikombe cyaducikaga cya volleyball. Kaminuza twakinanye na Bamashini, urabazi? Bamashini ndabazi. Yes, Bamashini twarakinanye ba Benjamin, twatwaye championnat d'Afrique des universités. Abo n'ibindi byinshi byari byiza cyane. Ariko ukuze nk'umwana w'umuhanga ukurikirana imibare physique, urakiye kaminuza secondaire urakomeje, none se ikintu cy'amarushanwa y'ubwiza cyo byari bibakurikiranaga cyangwa umvaga muri wo nzozi zawe ari ukuzama umukinnyi nyine ugakomeza karere ikagera wari umukinnyi gusa? Navuga ko mu gihe nari ninjiye gukina ntangiye kubona ko harimo amahirwe menshi, urumva ku myaka 18 n'itandatu 20 ni ya yindi umujene aba afite imbaraga nyinshi, aba ufite twabyita ngo buri gifana, so numvaga nzaba umukinnyi kariyeri yanjye yose. Ubuzima bwanjye bwose numvaga nzaba umukinnyi, ariko uko igihe kizamuka na kariyeri n'ibyo umuntu yabaga yarize n'ubuzima buza nyuma ya kaminuza, kuko buri uri muri kaminuza uba uri kwishuri cyane cyane nk'ubutari buri muri interna, uba ufite urimo uryoherwa n'ubwo buzima bw'icyo gihe. Hari byinshi twabaga twizeye nk'abakinnyi, uvuga uti nindangiza nzakomeza nyine nimvamo umutoza ntafashe urubyiruko bagenzi banjye, numvaga ariyo kariyeri nzakomeza, kuko naje no gukora training zo gukosa, mfite certificate mpuzamahanga y'ubutoza. Ariko mu gusoza kariyeri yo kwiga ndimo ndangiza kaminuza ntabwo byagenze neza, ntabwo umwuka wari mwiza ari muri volleyball muri rusange, ari no muri mu ikipe yacu, so bituma umuvuduko wo gukina utangira kugenda ugabanuka, ahubwo ntangira kwinjira mu buzima bwo kwikorera. So haje gucamo ka etape gato ya rero mva mu Rwanda gakeya nk'imyaka 2, ngarutse nibwo nagarutse kariyeri isa n'iyahindutse 100%. So ngaruka ninjiye no muri kariyeri yo kwamamaza ibikorwa, kumenyekanisha ibikorwa, ariko natangira gukora TV1, ntangira kujya muri ibyo bya business. So nibwo nabonye opportunity noneho muri ayo marushanwa y'ubwiza no kumenyekanisha ibikorwa, kuko buriya amarushanwa y'ubwiza ntatandukanya no kumenyekanisha ibikorwa, marketing. Usanga kenshi inyuma y'amarushanwa y'ubwiza barimo ibikorwa byo kwamamaza. So niho nabonyemo uwo murongo nayo mahirwe ndavuga pourquoi nta kwinjira wakijya mu byo ngibyo. Bisa nkaho nyine ibijyanye no gukina nk'uko bivuga igihe cyaragize hazamo nk'uko utari mwiza ushyira ku ruhande ujya mu bundi buzima. Uyu munsi se iyo urebye ubona bihagaze bite? Ibya siporo umuntu ayibayemo, ibya siporo ubona bihagaze, volleyball, football ubona bihagaze bite? Abo gihe nkurikije icyo gihe amahirwe twari dufite n'imishinga yari iriho, harimo heza cyane, avuga ngo avenir nziza cyane. Ubonaga bavuga ngo turi sportif, kuko ndibuka selection ya mbere nationale nabonye icyo gihe hari projet y'imyaka 6. Rero dufite umutoza wo mu France bafite projet y'imyaka 6 yuko muri 2012 u Rwanda rwagomba kujya muri Jeux Olympiques. Urumva ufasha abantu muri 2006 gutegura mu myaka 6. Yari afite umushinga yuko byibura u Rwanda rugomba kuzaba rufite abaprofessionnel 12 babanza mu equipe ya volleyball, bakina mu Butaliyani, bakina mu Bufaransa. Nicyo gishoboka kugira ngo u Rwanda rujye muri Jeux Olympiques. Niba mu gikina lokal ntabwo mushobora kujya muri Jeux Olympiques, ntibishoboka. So nubuvuga ngo nyuma y'imyaka 2 projet yahise irangira. Gutegura birarangira, cyangwa niba abandi abategura muri rusange sinabwira ngo ni ukana, kuko twateguye nyuma y'imyaka 2 volleyball rwose iri ku rwego rwiza cyane. Abayizi 2010 2008 na 7 yari ku rwego rushimishije cyane, ubwo byanavuga yari nziza cyane, abaterankunga barimo bazamo. So tumenya rero projet za siporo mu Rwanda uko itangiye naho iri gitiye. Iyo ngiyo nyihuza ni y'Amavubi ya equipe ya Nanda 20 iri yagiye mu gikombe cy'isi, ni anda kombye Nanda 20 numba ari naho ngaho. Yes, fatira projet ko yari yatangiye n'isonga niba equipe songa ko bateguraga akademi. Ubu ngubu wavuga ngo byarangiye gute? So byaratangiye, abana bagiye muri Coupe du Monde, baraje bagiye mu makipe hanze, ariko abuza ababasimbura. Ni ukuvuga ngo nicyo cyica rero siporo yacu. Projet iratangira ukagira ngo ni y'umwaka umwe n'imyaka 2, kandi yari ifite impuzu ibisobanuro by'uko izamara igihe kinini, ariko byagera hagati n'umenye uko bigenze. So ntekereza ko nicyo ubona uzasanga n'abakoze siporo mu myaka runaka baba batishimiye no munsi. Hari igihe baba baramenye barariye kuri ako kantu k'imishinga runaka y'ejo hazaza. Bari biteze ko izabyara igihugu, ariko bikanga. Ese ubu urebye nk'umwana wawe uvuga uti wamakaza akazusa ikivi cyane muri volleyball?
ubitekerezaho usanze rero niwe nkina nka nyina niwe wabikubwira kuko usanze niwe nkina n'umukobwa wanjye byaturimo tuvuga ibyo azakora sinzi ko igihe mfite uko ntekereza nzategura umwana wanjye icyo nzi cyo hari icyo azakora yaba ari siporo yaba ari impano runaka hari ukuntu ntekereza nshobora kudetekitinga talent y'umwana wanjye sinshobora kumwegizisha ngo ujya muhariye ariko nubwo rero no munsi ku myaka 2 barimo ngenda ndeba ntaruzuza ibiri ariko mba ndimo ndeba nkavuga ni arimo arakunda bino ubu akunda kuririmba peut-être arashobora kuzaba umuhanzi mwiza ejo bundi yazaba yinjiye muri Super Voice ejo bundi ashobora kugera ku myaka 5-6 urumva azaba afite imipira azaba afite uwa football afite uwa volley afite uwa tennis abikina mu kibuga hanze mu rugo yitongoza nabyo so barimo ntekereza ko na detecting talent yiwe ariko ntabwo ntekereza ko umwana wanjye yabaho nta mpano imushimisha bituma kuko buriya nimba dutekereza ko umwana agomba kwiga akaba umunyeshuri kubona kujya kwiga jambo kwiga biravuna cyane nicyo kintu nshobora kuvuga ngo niyo wavuga ngo uri umuhanga kwiga biravuna none cyane cyane abana babyuka mu gitondo saa 11 akana kagiye kwiga kagataha rero utamushyiriyeho impano akana kamushimisha avunika kurushaho genda ibuka twikiga mu seminari vacances zarandambiraga nimba nshaka gusubira ku ishuri ryo kwikindira mu cyaro nta kibuga cya buri cyahaba navuga ni vacances nta nizo nshaka byo kwigira gukina ariko hari condition nukina nushaka uzaba umuhanga umva uzabe kapiteni inshuro y'icyo uzatwara ibikombe kuzigera wimuka utatsinze yes ubu ngubu ni challenge kuko abana ba sportif wenda hamwe na hamwe mu maekole arimo ma talent usanga baterura abana gratuitement yani byiza ko yaba kugira ubuntu ni byiza ni motivation kugira ngo umwana nyine agire iyo courage nta kibazo ariko namufashe yumve ko kuko sport yacu ntabwo irafata imizi bibaye byiza ikabifite umurongo muzima yakwumva nibyo kwiga bivamo akiga indimi n'imibare mikeya n'utundi tuntu tekinike ako mu sportif ku rwego mpuzamahanga ariko mu gihe bitarakunda aroblige yo kubyana amasomo na sport so umwana wanjye rero nawe kuyomufashe kwiga neza agomba kuzafite impano nkurikirana najya kuririmba ubwo ni muri Super Voice ntabwo nibyo bwiza ubwo aratangira kuvuga supranational universe on sait jamais Miss Rwanda najya gukina yajya muri volleyball nta kibazo bine yajya muri football ako kuba bikunda ahari arahirwe hanyuma noneho reka twinjiye kuri supranational ubundi mu busanzwe umukobwa waserukiraga igihugu kenshi wasanga ari no wagiyeyo wamuhitagamo cyangwa se Nivon wamuhitagamo akarekomanda akavuga uti ngo ni waserukira igihugu namashango nyine yabagaho kugira ngo dutore umukobwa userukira igihugu byaje gute no kugira ngo uyu munsi uvuga uti birakwiye ko nko dushyira irushanwa turanye umukobwa aserukira igihugu ya ufite nta kintu gihambaye cyane nta kuntu guhambaye byaje nkuko bari bivuze byaturutse kuri Van kuko niwe navuga ni nkawe mada w'irushanwa rya supranational mu Rwanda niwe waryitabiriye bwa mbere noneho abarganiza muri Poland bamusaba yuko yajya bafasha kubona umukobwa wakwitabira irushanwa so ntabwo yari ari mu Rwanda rero uburyo bwiza yari afite kwari kuba yareba umukobwa watsinze nka Miss Rwanda akaba urumva ni watsinze Miss Rwanda bita byoroha kuvuga uti ni Miss World yaratowe akamwinteresa akajya muri Miss Supranational ariko ba Colombe bagiyeyo na ba Oro so ariko ntabwo byagarije hari gihe none yashobora gutsinda Miss Rwanda ariko adafite profile yo kuba yajya muri Miss Supranational cyangwa se atanabishaka harimo n'abagiye babyanga yes ashobora kubyanga so niho hajemo kuba yafata abasoni ba Sabrine we yakoresheje irushanwa mu Bubiligi ubu afite uburenganzira bwo gukoresha irushanwa aho ashaka icyangombwa uko yabona umunyarwanda so urumva kuba atari mu Rwanda byaramugoraga kuba yakoresha irushanwa mu Rwanda 2017 cyangwa 8 ubwo nibuka neza nibwo muri Ralika batangiye kujya bamubaza batese byakunda ko akora irushanwa mu Rwanda kuko urumva iyo umukobwa asohotse ntabwo agenda yitwa rya zina rye ntabwo ari Shanita ntabwo ari Anita ugenda hari izina rye umva nta naho rigaragara aba ari Rwanda iyo asohotse abafite ibendera ry'igihugu ugasanga peut-être ababurije yo kujya kugura ibendera kurisaba nimba agiye gusaba ibendera muri ministeri baramubaze se uwo muntu yatowe nande kugira ngo agarure igihugu urumva ni challenge
so rumva Yvonne yari afite akazi yo kuba yategura irushanwa mu Rwanda, kubona no n'umupatina bakorana nacyo yari challenge. Yego. So nibwo twaje kuganira rero duhuza ibitekerezo n'imyumvire, ubwo tuti okay, kubera uri hanze lisansoro dirahari cyenda hano mu Rwanda dushobora gutangira nkagufasha muri organisation hano i Kigali. So niko twatangiye azi Kigali dutangiza irushanwa. Uramubonye 2019 ko yari ahari, marezo amatariki yagiye ahinduka bituma mu kuri soza ataboneka. 2020 nabwo yaje yagombaga kuba ari mu kanama ariko yes edition ya kabiri yaramugoye cyane kubera ko inshingano akazi yagize amapromotion yatandukanye mu kazi bituma atagaragara mu irushanwa cyane. So niyo mpamvu ubona ubu ngubu ari nkaho ari jewe uri garagaramo riri kubarizwa muri Super Family noneho Rwanda muri iriya projet yose. So ubu Yvonne tuba turimo dukorana n'ubundi umujyanama mukuru w'irushanwa kandi mada w'irushanwa n'ubundi. Aracyari mu bategura kuko uyu munsi twumvamo ni Super Family Rwanda. Yvonne aracyarimo, uramuvuga ko mufatanye ko ariko aracyarimo cyangwa Family ni company ya Super Family ni company yigenga, ni company nawe ushobora kuzamo, ifite share limited by shares, ushobora kuzamo n'undi ashobora kuzamo. Yvonne we ni umujyanama mukuru w'irushanwa. Niba mu kintu cyose ushobora kubona tugize challenge tukamuhamagara tumaze ko bigenze gutya ubona byagenda gutya, ariko mu gutegura ntabwo akizamo cyane kubera nta mwanya bafite. Ku nshuro mbere ikamba ni Munyana Shanita waritwaye. Iyo mubaze mu gihe cy'umwaka yamaranye ikamba nibyo mwari mwateguye kumufashamo mu mushinga mwari mwateguye, ubona byarakozwe ku kihe kigero? 70% kubera iki? Nawe bara wenda mvuge 30% ku byakozwe mu gihugu ariko 70% hanze. Vuga ngo nk'umukobwa twe duteguye kuko irushanwa rigamije ko umukobwa asohokera igihugu akitwara neza. Shanita yakoze ibintu byiza cyane, navuga ko yaduhesheje igikombe nk'abantu bari batangiye, yaduhesheje Rising Star Award mu bihugu 80 byari byitabiriye irushanwa. So yagaragaye mu top 5 inshuro nyinshi cyane. Nuvuga ngo twebwe ikintu twifuzaga, nuvuga ngo twe tukigezeho 100%. So ariko ntiyaje muri top 25 ubwo muri mu 70%, ariko noneho 30 nayivuze nayigarura hano mu gihugu aho wari wajije uhereye ku mushinga n'ibyo agomba gukora. Navuga 30 kubera ko buryo umwana w'imfura ari cyane musore. Burya ku muntu wese no ku mubyeyi wese azi challenge ashobora guhura igihe abonye umwana wa mbere w'imfura. Bari umwana mwishimiye mwese, projet ziba ari nyinshi cyane ariko na challenge ziba ari nyinshi cyane. Bivuga ngo nka organisation ibikivuka muhura na challenge nyinshi cyane. So izo challenge rero ntabwo zorohesha nita hagite kubitamo covid. So numva muri company ikivuka ikinjira mu marushanwa y'ubwiza itaramura kwiyubaka ngo n'ubushobozi buhambaye, igahita na covid n'amaprojet na ambition nyinshi, ntabwo biba byoroshye. So Shanita yagerageje yagomba gukora ku mushinga gukangurira kurwanya zino ndazi gufasha abana babyariye iwabo ari ababyeyi cyangwa no kurwanya inda ziterwa abangavu. Yanyuze muri media, yakoze media tours abivugaho, ariko ikintu yagomba gukora cyane kwari kujya ku mashuri akajya kuganiriza abanyeshuri. Kuva mu kwa gatatu ubwo twe dutangiye gukora preparation zose, dutangiye kwandikira ibigo, nimaze kuvugana n'ibigo by'igisagara, bya bigo byo mu cyaro muri twature tugaragaramo inda zitateganijwe nyinshi. Covid yahisize amashuri babo yafunze. Agezemo hagati aravuga ati reka none ndebe ko twafasha noneho bababyeyi babyare muri igihe bazagaruka turebe uko byagenda. Nabyo urumva itoze challenge. Gusa harabo yasuye abahibiribwa, asura n'abakecuru b'incike za jenoside, ariko ibindi ntabwo byari byoroshye. Yes, niyo mpamvu mvuga ko ntabwo byari byoroshye. Alfo ku gihe cye ni nabwo mwavuze ko mugiye gutangiza Supramanga. Yego. Cyagenze bite? Twategereje twarahebye cyangwa wenda rasohotse nibyo nakubwiraga nyine, iyo ucyubaka cyangwa se uri umujene mariye ufite ambition nyinshi cyane ku mwana wawe uzabyara. So projet zari nyinshi cyane. Supramanga yari projet ya Super Family cyangwa se Supranational, ariko n'abafatanyabikorwa bayo n'abaterankunga bayo, kuko twagomba kugaragaza bya bikorwa byose by'irushanwa n'abaterankunga n'iki. So nayo yari yasabaga budget itari ntoya cyane. So twagerageje kureba uburyo yakorwamo ariko ntibyadukundira.
ariko ntabwo umushinga twawujugunye. Avec Anita duteganya yuko izasohoka turimo cyane. Hari icyizere tutarajya wenda ku nshuro ya kabiri Supernation hano hanze abantu benshi bayibaza ni irushanwa rishingiye ku bwiza, ni irushanwa rishingiye ku mukobwa bamutoranya akaseresha igihugu akajya muri Poland. Mu by'ukuri ugerageje guha abantu ishusho ya Supernation irushanwa ryari akenshi ibyo ntibyabura. Urumva amarushanwa y'ubwiza ntabwo ari ikintu kimaze igihe cyane. Hari irushanwa ryubatse izina nka Miss Rwanda, bahita bashaka ubundi umuntu ushobora kuvuga Supernation ariko bitandukaniye na Miss Rwanda. Yose ni amarushanwa y'ubwiza. So ruvuga ngo irushanwa ry'ubwiza rero ntirizigera ritandukana no kureba ubwiza, kuko nubwo bwiza ariko ubwo burebwa hagamijwe iki, uwarishinze yari yashakaga iki, nicyo bigenda bitandukanye. So Supernation wenda n'uwageza kujya muri dictionary ashobora kubireba ni nk'ijambo rijya kureba nko kurenga imbibi z'ibihugu. Urumva baritekereje, urumva already hari Miss Universe, hari Miss World, hari zino zose zitandukanye zamaze kubaka izina. Abubwo na fondateur yarimo abidusobanurira ati je nashatse izina gishyashya ridakunzwe kuvuga cyane. So atekereza izina arashakisha Supra, aba kuri Supernation. So bigamije iki, bihuje ibihugu, birenge imbibi z'ibihugu, bibe nka organisation mondiale. So ubwo wenda nagwa nk'urugero nk'ibikorwa wenda biri Supernation buriya niyo tuvuze na za African Union ni Supernation, kuko irenze ibihugu, irenze igihugu kimwe. Za UNICEF ni ibigo bifite ibikorwa birenze igihugu kimwe, ko ntibikora mu gihugu kimwe. So nawe harimo iyo intention yo gukora ikintu kirenze ibihugu ariko binyuze mu marushanwa y'ubwiza. Niyo mpamvu navuga ko bakobwa bajemo none baba bagomba kugaragaza bwa bwiza bwabo ariko banitwaje n'imico y'ibihugu byabo, bitwaje bwa bukerarugendo bw'iwabo kugira ngo bya bihugu bigira ahantu bihurira hamwe muri Supernation. Navuga ko naho ngaho bigiye gutandukana n'andi marushanwa. Yego, mu gihe cyo kwambika ikamba umukobwa mugiramo uruhe ruhare? Ushize twabonye ko barimo akanama nkemurampaka, ariko se mwebwe ruhare mugira mu kuvuga ngo uriya mukobwa niwe dushaka, mukorana gute n'akanama nkemurampaka? Sinzi nimba uri kubaza tugira uruhare nkanjye Alphonse cyangwa nka Supra Family. Nka Supra Family igiramo uruhare mu kwemeza umukobwa. Yes, nimba wabonye ubwa mbere ku irushanwa rya mbere twateguye harimo mu kanama nkemurampaka Sabrina wabaye Miss Supernation, harimo na Colombe nawe wagiyeyo. Ruvuga ngo nabariya nabo tubabara muri Supra Family. Mu gutoranya muri preselection harimo Tina waramubonyemo. So ni ukuvuga ngo Supra Family igiramo uruhare, ntigira uruhare kuvuga ngo ni kanaka ariko ruvuga na organisateur. Ni nkuko wavuga ngo ese ngo mu gutora abakinnyi b'ikipe y'igihugu bazasohoka Ferwafa igiramo uruhare. So Ferwafa ni iki? Ni buriya buyobozi, ni umutoza, ni iki? Niyo ensemble bari abakozi bayo bose. Ruvuga ngo ni n'amarushanwa y'ubwiza muri rusange, wenda nko kujya kuri Miss Supernation. Ikibazo kibaho ahubwo ntabwo akenshi amarushanwa y'ubwiza twe bayategura cyangwa bayategura basobanurira abantu uko bizagenda. Ndifashisha Supernation mpuzamahanga, wenda na Kate twarabimubwiye, n'undi ushaka kuzayitabira ashobora kubyumva. Irushanwa ritangira bakiri mu Rwanda bataragenda. Ni ukuvuga ngo icyo gihe akanama nkemurampaka kaba kataranatorana ariko irushanwa riba ryatangiye. So ninde uba uri mureba uko riri kugenda? Ni organisateur. Organisation igomba kuba ifite komite ishinzwe gukurikira irushanwa. Iyo batangire bakiri mu Rwanda batangira kuri influencer challenges bakazitambutsa, bakajya kuri fans vote amatora. Uvuga ngo influencer challenge nimba ari igice cy'irushanwa akanama nkemurampaka kaba kataraza. Vote abakatarazi ziba zirimo zikorwa bareba hariya. Ama project ba presenting akenshi binjiramo biba bitaraza. Uvuga ngo ayo manota yose muri Supernation mpuzamahanga interview, ubwo iyo bigeze kuri interview hono akanama nkemurampaka kaba katangiye kuza, ariko abakobwa 15 ba mbere batorwa ku manota 30% ya organisation y'irushanwa kurusha uko 40% bikabya akanama nkemurampaka. None urumva 15 mwababonye, abandi bakagenda batorwa kuri za influencer ya vote n'ibindi byose. Bamaze kuba 25 bageze kuri stage barabavuza, hakaza round ya kabiri yo gutoramo batanu.
aho ngaho bahita bareba ndumva ari around 60 naho ku komite yose bakajya 40 y'abajaji hakaza kuboneka batanu noneho bihita bimera nk'ibihindutse bikaba 60 abajaji 40 organisation cyangwa se 50 bitewe nuko babiteguye no kuvuga ngo bareba kuva umukobwa byanyumwere bitatu yamaze muri bootcamp bakamuha amanota bakayashyira hariya Brace akaba yafite n'abajaji bakajya hari so nukuvuga ngo ku ruhare rw'abategura irushanwa rero warukomoje wenda tudakeye hirya no hino twe dushobora gutanga amanota turanayatanga twa duti Charlene afite 60 Denise afite 40 Anita afite 55 tukayashyira hariya tukaba hariya ubwo tumaze gutanga ayo ngayo biba birangiye abajaji n'uvuga ngo impamvu abajaji nuko ashobora kugera kuri la stage wari ufite 60 twamuhaye akakora 30 wari ufite 50 akakora 70 so urumva abajaji nibo bafata decision ya nyuma twibere hari ariko organizer ufite birakorana muri bagira mu ruhare yego reka noneho tujye kuri season ya kabiri ni season mwakoze mu gihe covid yari byaciwe na n'uyu munsi niko bikiri ni izihe mvune mwagize arya bakoresheje imvune z'abahanzi aya Janvier niryo rushanwa navuga ngo yari challenge ikomeye cyane ntabwo ryari ryoroshye ni ukuvuga ngo imvune ya mbere ni uko utabaguze igikorwa uzakora ejo nimba kizakunda warateguraga niba twaritangiye bemeye yuko ibikorwa by'umuco bitangira gukora uriya marushanwa y'ubwiza aba mu bikorwa by'umuco bumva barabyemeje tubasha kubikora bubahiriza amabwiriza ya NAF call of application twatwishizeho dutegeka kwirushanwa rimara amezi 2 maximum bariyandikishije dutoye 11 bagomba kwinjira mu irushanwa muri vote baratangajwe bahise bafunga icyo gihe bafunga uturere kandi hari abakobwa bari mu turere twavuga ko tuzakoresha cyane imbuga nkoranyambaga n'ibiganiro bya TV urumva ntibari washe kuza kuri televiziyo turobirije yo guhita duhagarika irushanwa mu gihe tutazi bigezemo hagati tuvuga dutangiye guserebura duti bigiye gufunguka none sinibuka amabwiriza y'isasohoka ngo buri munsi twafataga itariki ikintu twavuga cyadufashije bati tubikora uko bigenze uko byanyera kose nuko Poland bagize bavuga bati hakenewe umukino uzahagararira igihugu cyanyu ko ntabwo turi kubona ukabona ibindi bihugu birenga 50 byamaze kohereza abakobwa bose mu Rwanda biragenda gute nibwo twabonye amahirwe yo kubona ahantu twakorera hujuje ibisabwa byose uburyo bwo kwirinda covid abakobwa bashobora kuba nta bandi bantu bahuye baduti waho reka dufate ano mahirwe turabikora tubona birakunze bari abakobwa 8 bageze kuri finale ariko umwe muri bo yavuyemo bitewe nuko basanze yarambiye covid uyu mukobwa muramuteganyiriza iki nimba hari ikintu cyangoye gufatira icyemezo n'ikiri no kuvuga ngo urumva kurwara ntabwo ari amakosa ntabwo ari biturutseho ariko indwara arwaye iratuma ajya mu kato umukobwa yashakaga no kuza ati basi munshakira inzu munshakira iki ariko hari hoteli tugiyemo ntabwo urumva turubashe kumwizora ngo yitabire irushanwa ry'ubwiza atari buhure na bagenzi be icyo cyo nticyashoboka iyo bishoboka twaye no kurisubika ariko twe twamaze uvuga ngo twikomeze gupakinga twinjiye muri bootcamp yari decision ikomeye abakobwa nibo baragize rotari nk'iy'amasaha hafi n'imwe n'igice cyabiri bari kumwe naho babuze nabo ko babyitwaramo so bwarakeye nyuma y'iminsi nk'ibiri afata imiti covid yari imushiramo nuko yafashe imiti yasuye yasanga sorry yamushizemo ariko hasigaye amasaha nk'ane ngo irushanwa ari finali ati mwamba bari nkazi numwe duti rubango ibice byari bimaze ko bya bice nakubwiye biba mbere harimo ama influencer talent n'ibyo byamaze kuba bamaze kubitangira amanota hoteli ikeneye bya bizamini by'uwo munsi amakanzu ibintu byose byateye rubango abakobwa binjiye muri salo ati mwamba bari ruba sinzi nimushobora kumva iyo situation uko wabuyirimo so ntibyari gushoboka kwaze umva ntabwo yitabiriye kuba rero warubashije icyo twamugendera nuko nanubu ari kumwe n'abakobwa bagenzi be mu yandi makoje ashobora kuza buriya
iyo umuntu yinjiye muri Miss Supranational dukunda gukoresha terme yitwa Supra Family, ni umuryango aba yinjiyemo, bagira urubuga bahana ibitekerezo n'imishinga bashobora gukorana, dushobora kubafasha cyangwa kubagiramo inama. Nawe yari ari mu bakobwa bahabwa n'amahirwe bafite n'ibitekerezo biri hejuru, none baracyakorana nabo. Ndumva muri gahunda bari bafite harimo gahunda z'inama zitandukanye batangiye already gukorana, barimo bavuga bashaka guhura bakareba icyo bakorana. So nawe buriya turamufite muri Supra Family, turamuteganya. Bishatse kuvuga ko nubwo atabonye uko ahatana bitewe na covid, muzakomeza kumuba hafi imishinga mwari mwarateguye nako mufite no gukora agomba kugiramo uruhare cyane rwose. Nimuteganya kumusura? Nibyo nari nkubwira ko hari ibyo barimo bateganya, nabyo birimo bavuze bati nka mugenzi wacu warwaye, nubwo indwara yarwaye yasikira, ariko uburyo yatashyemo ntabwo byaratubabaje twese. Already initiative yaratangijwe na Creative kwa Miss already watowe, niwe usaba ati muzareke turi gusura mugenzi wacu. So ndumva nko mu cyumweru gitabasha kuzaba bari kumwe mu baganira. Iri rushanwa iyo urebye duhereye kuri Kate ufite ikamba ubu ngubu na Shanita bose banyuze muri Miss Rwanda, ariko hari n'abandi bakobwa bagiye bazamo b'abanyamideli wenda banyuze no mu buzima, ariko abafite amakamba nabitabiriye Miss Rwanda. Mukorana gute na Miss Rwanda n'ubuzima busanzwe? Nta mikoranire yihariye kuko ari Miss Rwanda ubwayo nta masezerano bafitanye n'abakobwa ku buryo yababwira ngo nimujye kwitabira rero rushanwa. Natwe nta masezerano yari kubitwa kugira ngo ohereze uriya mukobwa. We are just company ebyiri zitandukanye ziri ku isoko dukora ibintu byenda gusa. So nuvuga ngo igituma usanga umukobwa wanyuze muri Miss Rwanda agaruka muri Miss Supranational akaba yatsinda, akenshi Miss Rwanda iba mbere ya Miss Supranational cyangwa se imaze igihe yarabaye. Hari benshi cyane abakobwa benshi bayizemo, so hari background banza kubaha, hari kwa kwitinyuka kumva ko amarushanwa y'ubwiza ari igikorwa cyiza. Nuvuga ngo hari akantu baba baragize. Nuvuga ngo iyo Supranational rero dushobora kuvuga duti ni nk'umunyeshuri wasibiye, nimba usibiye hari amasomo uba warize deja, yes, ukagaruka guhura nayo, urumva ufite amahirwe menshi yo gutsinda kurusha utarasibiye. Ariko binatanga isomo bigaragaza yuko nuvuga ngo sinzi niba ari systeme y'imyigire yo mu Rwanda cyangwa se ari uburyo dushobora kujya dutegura ari abamodo bacu, ari abitabira amarushanwa y'ubwiza, yerekana ko dufite akazi kandi niko gukora kugira ngo n'umukobwa ujya hanze tumutegure kurushaho. Kuko nimba uwanyuze mu irushanwa runaka hari ubumenyi ahita arusha abandi bagenzi be. Uvuga ko mu gutegura hasi hakenewe izindi mbaraga kugira ngo abitabira cyane twebwe tuba dufite gutegura umukobwa uzajya hanze, ari uzajya muri Miss World, muri Miss Supranational, akeneye gutegurwa birenze kuko byerekana ko uko akora umunsi ku munsi hari urwego ajyaho rwisumbuye. So nta yindi mikoranire yihariye, ni ukuba gusa ari irushanwa riba mbere yacu, rifite abakobwa benshi cyane barinyuzemo bakaba bafite experience bashobora kurusha abatarabigiyemo. Mugiye gukora iki rero kugira ngo noneho mutegure umuratwa Kate Anita azarenge aho Shanita yageze? Kate afite akazi katoroshye. Afite akazi kenshi cyane, arabyumva nawe arabizi, banzana n'injoro rose yahita utavuga ngo ufite akazi katoroshye. Ni ukuvuga ngo hari byinshi yujuje muri kondisiyo basaba muri Poland, n'icyo yatumye atsinda. Ariko nyine na ya background narimvuze agomba gukora kugira ngo ku rwego rwo guhangana. Kubera ko muri Poland hari ibihugu bifite amateka y'amarushanwa y'ubwiza. Ugiye ukabona nk'umukobwa uvuye muri South Africa, hano hirya muri Afrika tutagiye kure, bafite amateka akomeye. Urumva nimba twara Miss Universe ukabona mu gisonga cya Miss Universe, usanga mu gisonga muri Miss Supranational, already bafite iyo confidence. Ni nk'uko twumva za Cameroon muri football. U Rwanda rugenda gukina na Cameroon bavuze ati karabaye. Wagera ku rwego rw'isi ugasanga za Thailand na za Indonesia na za Philippines nabo bafite amateka akomeye cyane y'uko haturuka abakobwa bamaze kubaka izina. So urumva nawo ni nkagiye guhura na France n'iki, urumva. So birasa ko tumutegura cyane, akarushaho gutinyuka, akarushaho gufunguka mu barimo kwiexprima, kuvuga ngo hariya ntabwo bakora imbwirwaruhame cyane, ahubwo bakora interview ashobora kuba atarahura nazo. Ubwo interview yari ashobora kuba ari kumwe n'abajaji 10 ari wenyine. So iyi experience kureba uburyo ashobora guhura nayo. So uno mwaka kuri Anita, umwaka wa kabiri navuze mvuga challenge twahuye kuri Shanita, ari umwana wa mbere, reka kuri Anita nta excuse natanga sinavuga ngo abizi ibya umwana wa kabiri challenge ufite urebe uba warigiye kwa mbere
so ni tutagera wenda aho twifuza ntabwo ari twebwe nk'organisation twatumaza n'ikamba Poland n'abanyarwanda muri rusange kuko bamushyigikiye hari byinshi yakora bamutoye byonyine ariko agera muri 25 babyumvireho so uvuga ngo utiriwe unambaza icyo twakora abanyarwanda batwumva batoye Anita yahita agera muri 25 so amaze kugera muri 25 ahubwo ntabwo mwaramuteguye gute kugira ngo abashe gutwara n'ikamba nibyo tugiye gukoramo dufite amahirwe ko hakiri igihe kigera ku mezi hafi 5-6 bivuze ko ishamba zaba mu mpeshyi yani mu mpeshyi niho bariteganya amatariki ntibarayavuga neza ariko ni mu mpeshyi ni igihembwe cya 3 cy'umwaka. Alfo ni ku nshuro ya kabiri irushanwa ribaye iyo nka Super Family mwicaye mubona mu myaka 5 irushanwa rigomba kuba rimeze bite? Sorry gukoresha iyo terima ariko mu myaka 5 uvuga ngo nimba irushanwa ry'ubwiza rigamije kumenyekanisha igihugu rikaba rigamije gukuraho izo mbibi hagati y'ibihugu rikaba rigamije guteza imbere ubukerarugendo nkeka ko mu myaka 5 icyambere tuzaba dufite umukobwa watwaye ikamba ibyo byo rwose byanze bikunze watwaye ikamba mpuzamahanga muri Poland ikindi ni kuryongera imbaraga ku buryo kiba cyagikorwa gikura n'ubukerarugendo mu Rwanda kuko buriya biremewe yuko Miss International Supranational mpuzamahanga aza mu Rwanda kudufasha gutegura irushanwa cyangwa se kuryitabira ariko ntabwo twamuhamagara tutarizera organisation yose organization yo muri Poland bategura irushanwa biremewe yuko Andre executive producer cyangwa se umuyobozi mukuru aza mu Rwanda ariko resa ko twabimusabye urumva bene abo bayobozi yo baje mu Rwanda ni ikindi gikorwa cy'indashyikirwa cyo kibaye so bijyana na organisation rero ari yacu na Super Family ari mu mitegurire ariko binazamura igihugu no kumenyekana kurushaho so aho twifuza mu myaka 5 nuko one zari rushanwa rigera mu ntara hose mu gihugu tugiye ko ari ugutwara ikamba byo kabiri no kuzamura ubukerarugendo yes bw'igihugu no kuba ribasha kugera mu ntara zose twajya mu ntara tugakora audition cyangwa se tukafata supermodel yabereye hano muri bootcamp ikajya kubera i Rubavu talent show ikajya kubera i Huye final ikabera i Kigali uvuga ngo ryarushanwa ushobora kuba mu gihe cy'ukwezi ariko rifite impinduramatwara iri hejuru kane nibura dundu ibintu nka 5 ko none wagubanye ibyo 3 ko bihagije agende 5 bayagubanye ibyo 3 ibyo ngibyo Alfo ariko ndabona n'abaterankunga batagenda bazamuka neza noneho umuntu uri kubitegura niki wasaba abaterankunga ngo bagire uruhare muri irushanwa mu myaka 5 koko nk'uko urimo rivuga rizaba ari rigari abaterankunga nta n'ikintu cyinshi nabasaba ntabwo watwika igihuru ngo uhishe umwotsi twebwe uko dukora nibyo bizahamagara abaterankunga ufite umuterankunga ntabwo afite amafaranga ye ngo apfe kuyashyira hariya gusa ni experience nabonye mu Rwanda bwa mbere ukizana irushanwa bakeneye barakureba uriya muntu ni muntu ukiyazanye ibicari gukora ibiki ngo buri wese aba yiteguye ko biri gupfa cyangwa se ko bitazakurikiraho so kuba twabikoze ubwa mbere navuga ko nta muterankunga dufite ubwa mbere ntawe ufatika ntawe ugaragaramo ubwa kabiri tukabikora byibura hagaragaramo abaterankunga runaka nshimira n'abavuke nshimira na Singi Century Park twabanye cyane yaduhaye buri kimwe cyose twari dukeneye kandi ona wayo ari ready yo gukomeza guteza imbere amarushanwa y'ubwiza mwabonyemo za Oppo n'abaterankunga twari twiteguye so ni umwaka wa kabiri uwa gatatu tukaba twaragiye kuri TV bigatambuka live kuri TV1 televiziyo nayo ikurikirwa cyane so ntekereza ko umwaka wa gatatu bizabiri ku rwego rurenzo n'abaterankunga bari kure n'igikorwa kibaye rimwe kabiri cyo gikorwa kiri kuba stable so ku mwaka wa gatatu ni hamwe umuterankunga bashobora kuvuga ati bari abantu ni stable rikakire mu mafaranga yabo ntabwo nari niteze amafaranga ku nshuro ya mbere n'iya kabiri ariko iya gatatu n'iya kane n'iya gatanu washakaga icya kane hazaba harimo imodoka harimo n'abaterankunga bafata umukobwa nibura tumuhembe imodoka cyangwa tumuhembe inzu ako kantu kabike ubwakatu kabike uzakanyumvishe mu myaka 5 yego ariko reka dusoreze ku kibazo abantu bakurikirana n'amarushanwa ya Miss Supranational Rwanda n'abandi barasabwa ikintu no kugira ngo iri shanga rikomeze gukura kandi banashyigikire n'umukobwa uzajya userukira igihugu we abo bantu barasabwa iki
icyo nasaba abakurikira amarushanwa y'ubwiza, icya mbere ni ukumva ko amarushanwa y'ubwiza ni n'abakobwa bayitabira bashaka kwivuga ko ni igikorwa cyiza, si ukuvuga ngo ubwiza gutya gusa, kuko ubwiza nta nubwo buri defini, ushobora kuvuga ngo uriya ni mwiza kuko afite iki ngiki, ariko ni igikorwa cy'imyidagaduro nk'ibindi bikorwa. So ushaka ko imyidagaduro mu Rwanda itera imbere, washyigikira amarushanwa y'ubwiza. Ushaka gufasha abakobwa, abana b'abanyarwandakazi gutera imbere binyuze mu marushanwa y'ubwiza, ni uburyo bwiza cyane, kuko babasha kwitiyuka, babasha kuvuga, bashobora kugera ku rwego mpuzamahanga, akaba ijwi ry'igihugu. Ni ibikorwa bigamije ubukerarugendo bifatika. So icyo twabafasha ni ukumva ko nta kindi kiri inyuma y'amarushanwa y'ubwiza uretse kuba ni imyidagaduro nk'iyindi, ni ukumenyekanisha igihugu, ni uguteza imbere ubwo bukerarugendo, ni uguteza imbere uwo muco nyarwanda. Ashobora kuvuga ngo ntabwo ari umuco nyarwanda, ariko iyo wagiye mu marushanwa y'ubwiza ashobora kuvuga hatagezeyo hatavuzwemo igice cyo ku muco. Hagaragaramo kompetisiyo yo ku myambaro gakondo, babasaba amavideo agaragaza ibihugu byabo uko biteye. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa ushobora gushyigikira nk'uko ukunda football, yumva Amavubi arimo akina muri China, muri Cannes, kumva ko umukobwa wagiye Poland abahagarariye igihugu cyawe. So icyo usabwa ni ukumuteza imbere, kumusapotinga. Yagusaba kumutora ubishoboye ukamutora, nta kindi gihambaye. Reka dushimire rero Alphonse Nsengiyumva, umuyobozi wa Super Family utegura Miss Supranational Rwanda, kandi namwe tubashishikariza ko muratwa Kate Anita mu minsi ya vuba yarajya muri Poland kuduhagararira. Ni umwanya wanyu rero kugira ngo tuzamushyigikire, yaba ari ukumutora kumufasha kugera muri top 25, hanyuma naharenga akabasha no kwegukana ikamba, ngira ngo twese bizaduhesha ishema. Alphonse, wakoze rero cyane, kandi tukifurize ko mu myaka 5 imihigo uri murahiga izaba myiza cyane, ko n'abandi bose bagiye bahera hano, ariko uyu munsi aho tubona ko bageze bitewe nuko bashyizemo ingufu kandi bari bafite intego ihamye. Wakoze rero cyane ku kiganiro cyiza twagiranye. Ndakoze cyane Jean.